ariko papa kuki usigaye ufite umushiha muri ino minsi? Umushiha ufite wose uwuterwa n'iki ko mbona ibintu byarahindutse, mbona uhora n'akantu kagashiha, mbere uri umuntu mwiza nyine, mbere nabonaga wita kuri mama, unyitaho, tuvugana buri gihe ibintu bimeze neza. Yego wenda ntabwo mwajyaga mubura gushwana nyine, cyangwa se no gushwana nyine bya bintu by'umuryango, ariko nyine byarabaga bikarangira nta kibazo. Ariko ubu ngubu nsigaye mbona ufite umushiha uterwa n'iki? Ariko si mwana uri kumva nta mwanya mbona nyifite muri uru rugo. Ngaho umuntu wese ikivugwa cyose bugize ute ni jene, ngaho muri toilette, ngaho muri salo, ngaho mu gikoni, ngaho mu byumba, ngaho ahantu hose ibintu byose ni jene. Ibintu birambangamira. Noneho haza jene akazaho umwana wiwe, nyine mbabona ibintu reka mbona binteye iseseme, mbabona bimbangamiye. Papa ntumbwire ko wafushye se siga ufuhira na jene. Uhiye mwana we, ntabwo ari ibyo ngibyo, ariko nyine ibintu byo kuvuga ngo urabona wenda nka jene ataraza hano wabaga unyitayeho, mama akaba anyitayeho, abakozi banyitayeho, ariko ubu ngubu aka kanya umuntu wenyine witaweho hano mu rugo ni jene. Hari umukozi aravuga jene, hari umumama aravuga jene, ari wowe uravuga jene, ari iki noneho akavaho hakaza umwana we biki. Ibintu birandambiye nyine, mbabona natazi. Noneho nyambara abwira papa, aravuga ati ako papa nukuri ko Imana nabo ujye ugerageza wumve bari abantu babayeho mu buzima butari bwiza. Urabona jene ntabwo arakira, ntabwo arambera neza, ntabwo nyine ibintu biragenda neza kuri we. Kandi ikindi ni umwana wiwe, nawe urabona umwana we ko mu mata ameze neza, umwana we nyine akeneye special care, nyine akeneye special treatment nyine yo kuba twamwitaho. Uri kumva rero niyo mpamvu wenda rimwe na rimwe ubona tuba turi bize cyangwa se tuba tubitayeho cyane, ariko nta bindi bintu ntabwo nyine turabyibuka kuri papa wacu, kandi na mama arabyibuka kuri umugabo we, ndetse aranagerageza. Yego nuko wenda nyine hajemo ibyo ngibyo, ariko ndakeka ko ibyo ntabwo ari ibintu byagakwiye kukubabaza. Noneho papa aravuga ati ntabwo nyine wowe wakabimenye, ati ngira rero buriya ntabwo namenye gusangira n'abantu wapi. Ati kandi nanone mwana wanjye uko byagenda kose impinduka ziba zigomba kugorana nyine, ntabwo ari ibintu nyine biza ngo uhite ubyakira ku kanya, ngo bize nyine ibintu biba bije bikwitiye ku mutwe guhita ubyakira ku kanya. Rero byaga binoga bisaba igihe, ariko nyine nanone hari akantu nyine kanzamo ko jene nyine nyirumvishe story yiwe, nkumva inkuru yiwe, nanone bihita binyibutsa umwana twabuze. Ati ubwo rero ntabwo nyine mba numva mwiyakiramo neza, ntabwo mba numva nyine mwiyakiramo neza. Ati niyo mpamvu buriya nyine amaraso yanjye adahura naye, amaraso yanjye ntagahura naye, niyo mpamvu buriya no kuba ari hano no kugira ngo nyine ntashwana na mama wawe, no kugira ngo ntamugarura ntamuzura kabuze nyine ngo yongere asubire muri bya bihe. Ariko pe ndasha wapi, ntabwo mwiyumvamo habe na gato. Nagerageje buri kimwe ariko wapi kabisa. Ati hageraho rero ibyo ngibyo hakagira ibyuko nyine numva nyine ari ibyo ahuje n'umwana twabuze nyine, nkumva nyine kuba wenda yarabuze ababyeyi nawe akiri mutoya. Ati nanjye nyine bita binyibutsa bya bihe nyine, bikanyibutsa ko nanjye nagize uruhare mu ibura ry'umwana wacu. Nkumva nyine mfite ipfunwe ryo kurebana nawe, nkumva nyine wenda abaye ari nk'umwana wanjye, nanjye nagira ipfunwe ryo kurebana nawe. Ati rero ibyo ngibyo biri mu bintu byinshi bigenda bituma ntiyumvamo jene, bituma ntumva nashaka kuba ndi hafi yiwe. Ati nawe ubundi nta kindi kibazo pe. Nyambara mubwiye ati papa rero byibura wenda wagakwiye kubyigiraho. Niba wenda umwana wawe waramubuze kuri ibyo ngibyo bw'ibintu nka biriya byabaye kuri jene, byibura wagakwiye gufata jene nk'umwana wawe, ukavuga ati byibura reka nicuze, reka ndihiremo, reka mfashe nyine umwana wundi, kuko nanjye iwanjye wenda bari kumufasha cyangwa se wenda baramufashije, byibura nawe wagakwiye kuba ari kubigenza. Papa aravuga ati ibyo ngibyo ntabwo nabishobora, reka mbwize ukuri. Hari ibintu nyine umuntu aba yakwihiringamo akihigamo akagira ute, ariko ibyo ngibyo byo ntabwo nabishobora. Ati ahubwo ibyo ngibyo reka tunabireke, reka tuve kuri uriya mukobwa, ntabwo mba nshaka kumuvugaho cyane. Ahubwo wowe bimeze bite ku ishuri, biragenda bimeze bite ko mbona ubuzima bwanyu bwose ni jene n'umwana we ku ishuri bimeze bite? Nyambara mubwira ati papa ibintu byose bimeze neza, urabizi nyine ndagerageza. Yego nyine ntabwo navuga ko wenda ibintu byose biba bigenda neza cyane 100%, ariko nyine ndagerageza ibintu biba bimeze neza. Hatirigana nubwo tuba turaheretse kuganira.
nyambara avuga ati cyane pe none se ko nyine uba usiga warigize intare uza wisharirije amakosa yose niba ibintu byose niba ari jene nyine wenda ufite ikibazo hano ariko ibintu byose uza nyine ewana wumva ko n'abandi ugomba kubarakara wumva ko kurakara ariwo muti buriya kurakara ntabwo ariwo muti basi njye wajya umvugisha njye ntabwo ndi jene nta nubwo ndi mama wanjye wajya uza ukamvugisha wajya uza tukaganira ntacyo bitwaye riga papa ngenda kumva ati kandi nyine nabyo ndabyumva nyine kuba wenda umuntu wenda ari wowe witabwagaho nyine nkaza mvuga papa mama akaza avuga wowe abakozi bose ari we muntu nyine wasaga n'uri hejuru cyane muri uru rugo bikaba nyine bisa naho bagusimbuje undi muntu noneho utanazi utanamenyeye nta n'icyo dupfana ati ndabyumva ariko nanone papa ni ukuri ko Imana ukwiye kumva Jane kuko Jane nta wundi muryango agira nta bandi bantu afite ni twebwe afite aka kanya rero dukwiye kumuba hafi noneho papa agahita avuga ibyo birabareba ibyo ni akazi kanyu ibyo muzabigerageze uko mubishoboye njye nta mwanya mbifitiye tugaruka ku rundi ruhande rero Eric yagiye gutora Jane ku kazi ajya kumuzana aramubwira ati rero bari bambwiye ngo nyine nsabe ni ukunda kuza kugutora ubwo rero nsabe ntawe uhari no munsi nike naje kugutora sinzi niba urajya mu modoka tukagenda noneho nuza Jane avuga ati yagiye hehe se byagenze bite hari ikibazo afite noneho nuza Eric aramubwira ati oya nta kibazo afite ahubwo n'utuntu tw'amasomo nyine amasomo yiwe hari utuntu twajemo biba ngombwa ko nyine atari buboneke kandi uri kumva kuko bitegura gukora ibizami nabo nyine rimwe na rimwe biba bigoye kuba ari mu mwaka wa nyuma nyine hari igihe nyine atabona umwanya aya masaha rero yagiye kwigana n'abandi yagiye kwigana na bagenzi biwe nyine biragaragara ko ari nijoro ni mu masaa 5 z'ijoro noneho ntuza Jane abanza gusa n'ubyanga ntuza aravuga ati injira wana nta kibazo ati urashaka kugenda wenyine muri iri joro urashaka kugenda wenyine muri iri joro Jane aravuga ati ibyo byo ntibibaho aho kugira ngo ngende njyenyine muri iri joro nta byatuma byaruta nkarara hano nkarara ku kazi nkazaba ntaha ejo cyangwa se nkazaba nguma hano atari ko gutaha nijoro ibyo naboneye nabyo mu ijoro ntabwo nakongera kubikora kwitahana nijoro ndi jyenyine ubwo rero Eric arambwira ati ngaho rero injira tugende nkugeze mu rugo hakiri kare urebe ukuntu wagerayo nyine ukaryama ukaruhuka ejo ukitegura umunsi w'ejo nyine w'akazi k'ejo ubwo rero Jane yararebye buri uko abigenza arinjira arambwira ati mwakoze kuza kuntwara nyine ati byibura mwakoze nyine noneho Eric aramubwira ati nyine eri wenda nsabe yari kubona umwanya uri kumva wenda yiba nahari yari kubona umwanya ariko nanone kuba wenda mpari nta kintu ndi gukora nta kandi kazi mfite kihutirwa nabonaga rero ari mu kazi kenshi ari mu masomo menshi ari kumwe n'abagenzi be bari kwiga ndavuga ati why not naza nkagutwara tukagenda tunaganira tukanamenyana kurushaho nyine tukamenyana noneho Jane aramubwira ati si tukamenyana gute ubu si ntituziranye ndakuzi uri umwana wa mama Nsabi wenda nubwo aribwo tukimenyana njyewe ndi umukobwa nyine batoraguye nibyo ubwo hari ibindi birenze Jane nuza Eric aramubwira ati gusa twamenyana mu bwana birenze tukaba n'inshuti nkuko nyine wenda na Nsabi muri inshuti twamenyana tukaba inshuti Jane aravuga ati ntacyo bitwaye cye ubundi si turi inshuti nyine kubanzi wanyu ati kuko ntabwo waza kuntwara gutya wenda tutari inshuti ati ikindi kandi wenda njyewe hariye mu rugo wanyu mafata nko mu rugo nyine mufata abasaza banjye ndetse na mama wanyu mufata nka mama wanjye nyogokuru wanjye ubwo rero kumva ko turi inshuti uretse no kuba inshuti turi abavandimwe noneho muza Eric aramubwira ati ubwo turi abavandimwe ko mutere gutyo gusa noneho Jane aravuga ese ushaka kuvuga ko tutari abavandimwe Jane nako Eric aramubwira ati oya ntabwo aricyo nari mvuze nyine turi abavandimwe ariko nyine njyewe by'umwihariko nshaka kumenya ibintu byinshi nshaka kuba inshuti yawe nyine nkaba inshuti yawe iri y'umwihariko rero ubwo ngubwo rero sinzi niba wabinyemerera niba ntacyo bigutwaye Jane aramubwira ati inshuti yanjye nyine nta kintu bintwaye yego ntabwo namenyeye kugira inshuti nyinshi z'abahungu ariko byantwara iki kumenyana nawe nyine kuba twamenyana nyine nta kintu byantwara okay noneho
Eric aramubwira ati noneho sasa rero reka aka kanya tubere nk'abahuye, njye banyita Eric nyine ni hano muri Kigali, ntayivuye rero ubwo ntawe wanyibwira. Jane aramubwira ati nanjye nitwa Jane, nanjye mu rugo ni muri Kigali nyine nuko nyine gusa ubwire ngo mu rugo ni Kigali aha kandi n'ubundi uhazi. Eric aramubwira ati oya nta mpamvu nyine, ati ikibanze nuko nyine aka kanya tumenyanye, nta batari bya bintu byo kuvuga ngo wenda ni mama uje ukavuga ngo Jane cyangwa se mama yamuvuze ngo uyu ni Jane, undi akavuga ngo ni Eric. Urabyibuka ko bwa mbere duhura mama ariwe wadupresenta akavuga ati uyu ni Jane ni umwana wanjye, nako ni umwana wanjye, uyu ni Nsabi nawe nako ni Eric nawe ni umwana wanjye wabaga hanze, nyine ngo tugende gutyo tugendera mu Kigali. Aka kanya ni njye nawe duhuye, umenye ko nitwa Jane, nanjye menye ko witwa nakumenye ko witwa Jane, nawe umenye ko nitwa Eric. Ubwo rero ndi kumva byibura iri ryaba itangiriro ryiza ry'ubucuti bwacu hagati yanjye nawe, tukaba inshuti nyine, byaba ari byiza cyane rero nukuri ko Imana nakwishimira kugira inshuti nkawe. Jane arambwira nta kibazo, ariko ubwo ngubwo nyine bari no kubivuga banagenda bari gutaha nyine. Ntuzeramubwiye Eric aramubwira ati noneho waretse njya kukugurira agakafi nyine agacyayi. Jane aramubwira ati hoya bwije, ati mwana ujye umenya ko nta mu rugo rw'abandi, kandi ikindi papa Nyambo ntabwo akunda abantu bataha nijoro cyane. Ubwo niba mba naramuhaye isaha, niba naravuze ngo izi saha ni izi uro ni umugabo uri straight, ni umugabo ewana uba ukorera kuri gahunda. Niba yarambwiye ngo iyi saha ngomba kuba natashye, ubwo nyine ngomba kuba ndi mu rugo, ntahandi hantu ngomba gukatira. Noneho Nsaba nako Eric aramubwira ati basi se reka noneho njyewe mfite uyu munsi n'uyu, wenda dushaka umunsi uzaze njye kukugurira icyayi, why not nyine tugende tumenyane tube twaba inshuti cyane. Noneho Nyambara aramubwira ati rero nako Jane aramubwira ati rero njyewe igihe kinini mba ndi bize, ariko cyane mba bize, urabizi ko nyine gahunda ziri muri iki gihugu amabari atangira nimugoroba. Ati ubwo rero nimugoroba nibwo mba ndi bize cyane, keretse wenda ari ku manywa wenda byo byashoboka. Noneho Eric aramubwira si gusohoka ku manywa nabyo ko mbona bitaryoshye cyane. Noneho Jane aramubwira ati rero urabona nibwo ngitangira akazi, ibintu nibwo ndi kubishyira ku murongo, nanjye ntabwo nahita mvuga ngo wenda ngiye guhita mva hano ngo ngiye gusohoka n'ibiki. Noneho Eric aramubwira ati ariko sinumvishe ko nyine n'umuntu udahari bakoraga nyine ibintu byari bimeze neza. Jane aramubwira ati yigo nyine icyo gihe nari ntari kuboneka, ariko aka kanya ndi kuboneka, aka kanya ibintu byose nyine ntagica gushyiramo nyine ukuboko kwanjye, uri kumva nyine uriya yabiteguye nk'umugabo, ariko nanjye hari akantu k'ubudamu nshaka gushyiramo ku buryo noneho ibintu biragaragara neza, birarushaho kugaragara neza. Ntabwo namupinga wenda ngo mvuge ngo ntibigaragara neza, ariko hari ibindi mbona twakongeramo. Rero ibyo ngibyo nibyo nanjye nkwiye kwitaho. Urabona hari nk'utuntu tw'utujaride tutameze neza, urabona hari amatara abura muri jaride, hari nyine utuntu tw'utudekorasiyo nanjye nkwiye kujyaho nyine nkadushyiramo kugira ngo ibintu bigende neza. Noneho Eric aramubwira ati ahubwo njyewe ushaka n'ubufasha nyine kuri uwo muntu wagufasha nyine naba mpari naza nkabigufasha, cyane ko nyine hari ahanze nyine twe hano twabaga ibintu byinshi bisaba kubyikorera nk'iyo habaga rero nk'izo wenda nk'amanoheri cyangwa se nk'utundi tuntu ibintu nk'ibyo nyine byose by'amadekorasiyo wasangaga tubyikorera, byo gushyiramo amarayitingi nyine wenda mu majaride ibyo bintu ni ibintu twikoreraga. Ubwo rero nanjye hari inosiyo mbifiteho, nazaza nkagufasha nta kibazo. Jane aravuga ko si watangiye uvuga ku bintu byo gusohoka, none bigeze byo kumfasha muri make nyine ntabwo mbyumva. Eric aramubwira ati twakomeje kwemeranya ko turi inshuti wana, ubu ngubu rero igihari ni uko nyine ndamutse ngukeneyeho ubufasha wamfasha, nanjye nk'uko waba ubukeneye nkagufasha. Ibyo nta bintu birenze, twamaje kuba inshuti keretse niba wumva nyine njye nawe tutari inshuti nyine ku buryo wenda twafashanya. Jane aramubwira ati hoya nta kibazo, njye ntacyo bintwaye kuza ukamfasha, kibi no kwazamwe nzaguhemba naho kuba ntazaguhemba, kuko nta kibazo nyine wowe
urupfu uzaze ntabwo mbonye amaboko se agiye kumufasha kandi agiye kumufashiriza ubuntu nkabyanga. Noneho Eric aravuga oya nawe ese uzabura sampemba kamemo nawe sinjye nzakorera ubuntu. Noneho nyambara avuga ati uko nzaguhemba iki umuntu nkawe urangije amashuri urabona nabona amafaranga yo kuguhemba. Noneho Eric aravuga ati oya igihembo niyo cyaba ari gitoya buriya cyambere nuko abari igihembo ubu isi unanguriye na fanta hari icyo byaba bitwaye. Jane aravuga ati niba ari fanta uzaze nzakugurira ikesi ariko nta kibazo pe nta kibazo nyine kumva kumfasha ntago nabyanga pe. Noneho Eric aravuga ati oya ati wenda ashobora no kuba atari na fanta ariko hari n'ikindi kintu ntazagusaba wenda ukaba wakinyemerera. Jane aravuga ati cyaterwa n'icyari cyo ati ubwo ngubwo nyine wenda ati ubwo nugisaba nyine nkabona gifite wenda gishoboka nzakiguha. Noneho Eric aravuga ati serious icyo nzagusaba nta kibazo. Jane aravuga ati upfa kuba nyine we nzaba mbona nyifitiye ubushobozi nta kibazo pe. Rero ese ntuza Eric arashaka kwaka iki Jane nyine n'ikiyumva nyine yazamwaka nta kundi rero amatsiko sigaranye yazashirutse gukurikirana kandi gace ko bitambara koze gukomeza kugira ibihe byiza.